Ibi ni ibiki? Kuko ugomba kwitegura kabisa, ndi kubona amasoko gari kurangira. None reba hariya hejuru, imiraya yose ndiyashizemo, byibuze tunengera ikindi, ariko amasuku yo twayarangije. Chérie, manuka uze, sibyo? Turandure iki ibi byatsi, none hatagira ngo hano hatuye ingagi, sibyo? Ibi ni ibyatsi ibi. Ariko chérie, urasuze. Nizere Imana, ntabwo nsuze. Uraheruka koga? Ese ejo sinoze? Woze ahagana he? Ni ukuri kw'Imana, imvura ejo yanyagiye mvuye mu rutoki no hirya. Ntabwo mbeshya. Sinakubeshya kugira bimare iki koko? Urongera woge. Ngaho unyumvire koko, udasibye kino gice niko imvura itagezeho, ariko iki cyo hejuru. Urajya kucyoga rero. Umva rero, ugiye kujya koga ubimenye. Chérie, wambabarira koko ko nzoga ejo? Kuramo woge. Reka da, reba ukuntu uteye. Wigize akanyamwanda uroga. Bari ibyo dutangiye, reka abo bashyitsi bahora biyakirira, ntabwo nakoga. Ndakirira wagiye. Ese ko ndi guhumura? Icyo kintu uri kunuka se uri Umva. guhumura? Umva. Ato. Aho ubwo ndi kunukira. Ukuntu uri kunuka nawe. Ntabwo ndoga. Mwamuzi mugenda kurara mu buriri atoze, ntabwo ufite amavunja mu nkweto. Umvumbata gute uzi ko mbiti joro ntiwamvumbase? Nagupfumbase, nagupfumbase se nari nzi ko utoze bagiye koga. Ni ukuri ntabwo nakoga, wareka kugorana ko. Ubwo musaza wanjye arava i Kigali aze yumva icyuhiro ufite, ubwo urumva wasanga nawe. N'ubundi i Kigali bazi ko i Bugoyi tugira isuku. Barabizi rwose, wibitindaho. N'icyo kibi uri kunuka. Oya, arabyirengagiza wanyu. Iyo myenda niwe uheruka kuyivura mu gihe umwami bari bari kumwirukaho n'amabuye. Wambabarira koko tukaba tubyirengagije nk'utunota 5, tukabivuganaho. Ugiye. Wakigorye, ngwino hano ujye koga, gira vuba, gira vuba tugende. Chérie, wambabarira koko, wambabarira koko. Ihute. Wambabarira. Gira vuba. Mbese uko wagira iki? Wambabarira ko nzogeje, ukuri nzogeje. Wabaye rukarasi. Imana yanjye, si ibintu ngibiki none? Mbabarira, ni ukuri. Kuramo. Reka nkubwire, ni ukuri, reka nkubwire. Run. Chérie, mbabarira, ni ukuri. Gira vuba. Umbabariye ni ukugurira biswi. Gira vuba. Mbabariye, chérie, ati ibintu ibiki koko? Inkoni zamugurira. Ndavuze gira vuba, koga, gira vuba. Mbabarire, ni ukuri, mbabarire, ni ukuri. Mbese sindangije koga? Uroga nturoga? Ni ibiki? Ndavuze gira vuba. Chérie, nawe ntoyagutera. Hey! Ni ukuri, ni ukuri, bintu ni ukwishyurana. Ndavuze icaramo. Simbishaka. Ndavuze icaramo, gira vuba. Wambabarira koko? Ndavuze icara. Isi Mana ndemeye. Icara. Wabyishe ntiwambuje nawe. Ngo umusaza wawe wasanze uri ku mbandara yo gutya. Ni uko utazi koga. Ni ukureba. Mwana we, sisinoze. Uranoze, reba iryo cyo mugabo muzima. Iwe mana we, chérie, wambabariye. Urabarire. Ako n'ubundi musaza wawe ni Imana iraza hano, ni Imana. Ku buryo yagiye mu bantu uri kunuka. Oya, ni Imana. Iki koko ntabwo ndi umugabo nk'abandi? Ibi ntabwo bishoboka rwose. Azinyoze vuba mve hano ndasebera. Gasebera. Bana. N'amahirwe akaza. Chérie, ayiwo data we, isabune ngiye mu maso we, ayiwe data we, chérie, igiye mu mirobo. Ay, nakunda wogira ukanywa n'amazi. Ayiwe. Ay, ndi gutitira we, ndi gutitira. Ayiwe data we, ayiwe data we, wareke. Oga. Data we, ndi gutitira we. Ayiwe Imana we, abagabo bo muri bugoyi tubayeho nabi we. Ayiwe. Bayeho nawe mugashaka abagore mutazi ko mutazamukaraba se. Ako n'ubundi nagutoraguye. Baguye wanyweye kwa mama. Ewe, nyoko nawe aricaye mu bandi ngo yarabyaye, yaherekeje ababyaye. Ayiwe, ndyose ndi ingurube. Yavuze ngo karaba. Ntabwo bishoboka, Imana we. Ndabona icyo itari gushira da. Ayi, sibi ni ibiki noneho? Ndavuze ngo tega. Ibuye, mana yanjye we. Ndavuze Ibuye. ngo tega. Ibuye. Ibuye. Mana we. Aho ndakurusha n'icupa. Chérie, ndi ingurube. Ndi Oya, ingurube. ndi ingurube. Iravuga. Mana yanjye, ibuye. Ibuye n'icupa riraza. Reka ngubwire rero, ntabwo bibagaho. Kuvugana nawe. Chérie, mana yanjye, arara. Chérie, ay, wakubagaho ariko ay, ari gutsindagira. Ndavuze ngo tega. Mana we, ayiwe Imana isitondeka, Imana we. Chérie, basi. Navuze ngo Nundangije sundangije. Haguruka ngo rugongoze. Basi nyoze ndimo. Uriya muvandimwe ugomba kumwubaha cyane. Niba yaradutumiye mu bintu bye, tukagira n'ubwitange, niba ari amakese tukagatira tukagashyiraho, niba ari ibiryo tujyanye. Amakese tukagashyiraho. Ukuntu yadutumiye atazi ubushobozi bwacu. Njyewe ni ukuvuga ngo njyewe muvandimwe nanjye garambwira ati urimo nacuwa Mr Nacuwa, uri umuntu wanjye cyane. Arambwira ati wowe uze ugire afata abantu ubagaburire, ubahe ibiryo, ubufatire amakaziye ugashyire hano, urumva? Reka nkubwire noneho nyinika yanjye. Icyungu cyo bwiza. Mujye tuze tuze, reka nkwereke, sibyo? Ntabwo niba yarakoze ati umbaze niba yarakoze. Kubwire kata uyu njyewe namutumiye, urumva ku kanwa kose gafite n'izina ry'Imana. Umve, rubanda bazi no kwibona nikakomisha neza ngo natumiwe ra. Umva, nubwo wamutumiye, nanjye yandumiye, ahubwo mwembi ko mwandumiye, urazana Mbese isahani yawe. Yagutumiye. Ntuyazane iyawe. Wowe nagutumiye ngo uze mu bukwe, none utangira gutumira abandi. Badutumiye wawe. Ewe namunyuzeho. Namunyuzeho nk'umuvandimwe. Nagutumiye ngo uze, none ugiye. Ariko ubundi uri iki muri Uzi undi wari ndagutumiye kandi wasaga ari uyu wagutumiye. Waje kuvuga. Yanyitumije. Twumvikane, twumvikane. Nzagutumiye. Twumvikane. Aho kuramba. Ushobora rero kugenda ngeze ugenda nawe Akagabane kabe gatuye. Twumvikane. None Ngoga. Uri kuraba mw'abantu mwe, njyewe umuvandimwe yarandumiye, hambye ati naco wanda gushaka uza mu bukwe bwanjye, nawe ndangije ndagenda ndumira uyu nde undumira wuno, sibyo? None mu ndero nawe yagiye aragutumira. Ibi bintu ni biki koko? Ibi bintu bibaho? Uri mu biki wowe? Mwembi murandumiye. Ndagutumiye njyewe, umva ngubwire, umva Mwembi ngubwire. murandumiye. Oya, none se niba nagize impuhwe Gatoya gatoya, umva ngo basubizeyo tugendane njyewe nawe cyangwa None nawe se niba nagize impuhwe, umuvandimwe namunyuzeho ngo mwiriwe, ndamubwira ati twiriweho rwose, dore turi no kugenda. Ugatuma gahunda zose. Umuntu wiriwe. Umuntu wiriwe arega aba ameze neza. Ngo tujyane. Mujyane. Mujyane. Umva nkubwize ukuri njyewe. Niba utamusubijeyo n'uyu nguyu ngo umusubize Impuhwe. Nawe ngenda gusubizayo njyewe. Ubwo njye nimufate Akaba n'umugabo agira Rata mva ngubwire. Wowe igendera inzira zawe. Igendera inzira zawe. Si cyangwa kuri guteza amarere hano. Kandi wafite akazi nawe. Utamenyera. Njyewe ndi kukumenyera njyewe. Utamenyera. Njyewe ndi kukumenyera. Utamenyera. Nagusangira Kumena nanjye. Akatumbara. Ndatumiwe nanjye. Ndatumiwe nanjye. Ndatumiwe nanjye. Ndagiye ariko ndakwica. Ndakwica we wambetsire. Shanyuke. Ndumuhe nyina. Nawe rero ubwo turi kumwe ngaho reka tugereyo. Ubwo nanjye reka tugende. Uwo mubwira umugabo agasubira mwana mubiki. Mbure agasubira. Cyako wari umerekeje ubundi wari umbwiye ngo tujyane. Wande kwa kuri. Uyu mugabo ari kunyica. Yamuga yamuga. Igihe cyanjye Yamuga. ndacyonzika pe. Wande kwa mugabo wande. Mumanze munyemerere ko tuguma. Nasohoka imbere tukagenda ninde wanza ko tujyana. Umuntu wakwangiye. Urakora. Niwe wamwangiye. Niwe wamwangiye sha. Nimwongera Wewe wamwangiye ngo tuwanze ko tujyana wowe. Twagiye. Uratinya ko tujyana. Tugende ngabaniga. Buriya muyomba nibyo nindi kukubwira jewe. Sawa. Amakuru y'imizi ni meza pe. Ndavuze icara. Tagisi mana ndemeye. Icara. Wabyishe ntiwambuje nawe. Yawa. None yanjye anzereze umuntu barandumiye namwe mushaka kumva ngo we bazababwiza ukuri peti oya bazababwiza ukuri njyewe ngaho byava umva mwana ujya waraseze sinabimenya ayiwe data reba indabire reba indabire. Ayiwe komera mwa. Ayiwe besha Sinakubwiye. Mbwira iki? Kandi baraba nabi. Mbwira iki? Mbese uru ni urukundo ni ubusazi. Nikeya mwana nikeya nikeya sheri ongera. Wahamamaje wahagaritse. Yoze yoze ra. Yawe. Mana yanjye. Urukundo mwana. Ayiwe. Ndarota cyane mwe niba mufite amaso mazima mundebe. Umuntu w'umugabo bamwoza ngo umwana. Ase nshaka umuntu w'umugabo uri icyana gihinja uri iki. Mbese ubu bukwe bwo badutumiyemo ni ubwo koza umugabo cyangwa ni ubwo kurya no kunywa? Ubanza tuje kurya umugabo. Shawa muratse byanatetse ibintu biri ko umuntu uri koza umugabo. Umugabo mbwa aseka imbohe iyo kari kwibyimbya mu karitsiye ngo ni njyewe mugabo uriho. Ni njyewe mugabo. Dupfe ko Apfuye sha. Abagabo bo muri bugoyi tubayeho nabi. We. mwubase. Ijondero rimarima. Hari ibigabo ni ukubona bigenda bakagira ngo ni abantu bazi bakumva ibintu niko byapfuye ke. Birabasekije rwose mbona ari ikintu cyambaye. Ugira kiri. Urwanya rurashoka abantu rujonjera rujonjera. Uzi ko ushushanyije ngo umwana wicaye kuri po anyeshwa na nyina. Umuntu w'umugabo bamwoza ngo umwana nyina ari kunyesha kuri po. Ariko rujonjera rurimarima. Sika. None si. Umwana ungana kuri asabaho bakamushyira mu base wa. Nike ya mwana wawe kumbe. Ukajya rwose umugabo wawe. Wabyaza ameze gutya kirindi mango karasa. Kirindima cy'ikigabo to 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 to. Magango Nikeya. Nikeya wasa wagipfeterura. Ibi ni ibiki buriya? Nikeya. Nikeya. Ibi ni ibiki?